Ndabasuhuje bene data kubw'urukundo rw'Imana, nongeye kunezezwa n'Imana yacu kuko ari Imana ishobora byose kandi ari Imana yo kwizerwa, kandi ariyo Mana igira neza kandi ariyo Mana ifite imbaraga. Reka tuyihe icyubahiro kuko yaturinze, yarinze ubugingo bwacu n'imibiri yacu, tubyutse turi bazima dushima izina ryayo. Iki ni igitondo cy'umugisha kidasanzwe, igitondo cy'umugisha ku buzima bwawe, ni igitondo gitanga amahoro, ni igitondo gitanga umunezero, ni igitondo gitanga ibyishimo. Ni igitondo lakosi legrene mandolabaya Imana yaturemeyemo ngo tujye tubana dushima izina ryayo. Iyo tubyutse turi bazima ntabwo tubifata nk'ibisanzwe, tubona ko ari ubuntu bw'Imana. Iyo tubyutse tugasanga ingo zacu zose ni nzima, ntabwo tubifata nk'ibisanzwe, tubonamo urukundo rw'Imana kandi tukabona ko ari ubuntu Yesu yatugiriye. Haleluya. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, umuburiro w'ijuru urimo, nsigaye ngendera umucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, n'umuriro w'ijuru urimo, nsigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu Umukiza niwe mucyo. Mana, turagushimiye cyane ko tubereye umucyo, utubereye umucyo w'itangaza. Tubonye ubwiza bwawe no gukiranuka kwa Imana, tubonye imirimo yawe itangaje, tubonye kugira neza kwawe Papa, tubonye kugira neza kwawe, tubonye kugira neza kwawe Mana nziza. Waradukunze bidakwiriye, ariko uradukunda cyane. Udukunda Nyagasani Imana Data wera nk'abana bawe, udukundira Nyagasani Imana Data wa twese uri mu ijuru. Kuko waturemeye ku ishusho yawe, uduha ibyiza bidukwiriye Papa. Urakoze Mana. Kigeretse kuri ibyo Mana, tubonye ubwiza bwawe, tubonye ikingura imiryango dosalive grene mandolabaya, amahoro yagaragara kuri twebwe. Tubonye utugira neza Mana Data wa twese mu ijuru, twakira kuba kwawe no kugira neza kwawe, twakira ubutabazi bwawe n'imbabazi zawe Mana. Haleluya, haleluya. Nta gikuba cyacitse lavosile bene shantoravaya. Tubonye ineza yawe Mana, tubonye gukomera kwawe, tubonye ubwiza bwawe Papa. Alokarigrene mandolabasaide, niwo ubasha kugira icyo ukora Papa, ukakirema kandi ukagikomeza. Kristo mwiza, alokasiregre, twishimiye Nyagasani Imana, imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Twishimiye ubuntu bwawe Nyagasani Imana wera udahwema kutugirira. Turagushimiye Papa, urinde ubugingo bwacu, urinde imibiri yacu muri kino gitondo, wumve gusenga no kwinginga kwacu Papa, gira aho tuvana, gira aho tugeza. Haleluya, haleluya. Gira aho tuvana, ugire n'aho tugeza, kuko uri Imana igira neza. Gira aho tuvana ko uri Imana ikomeye cyane Mana, wakoze imirimo n'ibitangaza. Amoka libre ne mando descalavie grere foyanga la mando lanto si de grene mando la basaine masokere brene mando la basaine antoske. Urakoze Yesu. Umunsi wa none tugiye kubona intambwe ya kane. Intambwe ya kane itugaragariza uburyo Uwiteka Imana yita kuri twe, uburyo Uwiteka Imana atugira neza, uburyo Uwiteka Imana atudebenescalavi adukunda cyane, kandi Uwiteka Imana akatureba n'amaso y'imbabazi. Alokasiregrene mandolabaya. Izi ni intambwe zitwereka yuko ibyiza byose tubona cyangwa se tuzabona bizaturuka muri Yesu Kristo, kuko twamwizeye atanga byose. Tugiye kureba uburyo Yesu rero atanga imbaraga, uburyo Yesu atanga imbaraga. Twabonye uburyo Yesu Kirisito ari urukundo, twabonye uburyo Yesu Kirisito atanga amahoro. Haleluya, haleluya. Nibyo twabonye ku munsi w'ejo, twabonye uburyo Yesu Kirisito atanga amahoro. Imana ishimwe cyane, atanga amahoro kandi agatanga amahoro y'ukuri. Umunsi wa none turareba uburyo Yesu atanga imbaraga. Yesu atanga imbaraga. Haleluya. Yesu atanga imbaraga. Yesu atanga imbaraga. Amagambo yanditswe mu butumwa bwiza Yesu Kristo yandikiye Pawulo, nako yandikiye itorero ry'Abafilipi, igice cya 10, igice cya 4, umurongo wa 13, niyo magambo tuganiraho. Ni amagambo magufi avuga ngo: "Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga." "Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga" ni amagambo Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorosayi. Asoka rigrene mandola basayine, ababwira yuko Yesu Kristo ari we udushoboza byose, niwe uduha imbaraga zo gukora byose. Haleluya, haleluya, haleluya. Yashimiraga iri torero uburyo ryamufashije, uburyo ryamubaye hafi, ibyiza babonanye, ibyiza bamukoreye. Ariko avuga amagambo akomeye cyane. Ubundi aya magambo ashaka gusobanura neza yuko ibintu byose twabasha kubibamo kubera ko Yesu Kirisito abidushoboza. Imana ishimwe. Paul rero yavugaga neza yuko yaba mu bukene yabubamo, yaba mu bukire yabubamo, yambaye neza byashoboka, ariye neza byashoboka, aryamye ahantu heza byashoboka. Lakosi regrene mandola bayasayine, kuko yari yarize kunyurwa mu bihe byose bishoboka. Ariko aravuga ngo: "Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga." Bene data, ugomba kumenya neza yuko ibintu bibasha guhinduka. Ibihe byiza turabifite, Yesu Kristo arabiduha. Ibihe bigoranye nabyo tujya tubicamo, kuko ari ngombwa ko turi muri iyi si y'intambara. Ariko tunejejwe cyane nuko Yesu yadutsindiye. Yesu yaradutsindiye, bene data. Yesu yaradutsindiye, bene data. Yesu yaradutsindiye. Langosi regene mandola basayine. Yatsinze urugamba rukomeye, ntacyo tuzamuburana. Yatsinze intambara idasanzwe, ntacyo tuzamuburana. Atubereye maso, ntacyo tuzamuburana. Aloka siregrene mandola baya. Tugomba kwizera neza yuko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Tuzabaho mu byiza, tuzabaho mu bikomeye, tuzabaho mu ntambara, tuzabaho mu mahoro, tuzabaho turwaye, tuzakomera turi bazima, tuzakomera abantu badukunze, tuzakomera abantu batwanze. Dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Haleluya, haleluya. Mbega igitondo cy'umugisha, mbega uburyo turi abanyamahoro, mbega uburyo turi abanyamugisha, mbega uburyo turi abanyamahirwe, mbega uburyo Yesu yiteguye kutugira neza, mbega uburyo Yesu yiteguye kudutabara, mbega uburyo Yesu yiteguye kutubera Imana no kutubera byose. Haleluya, haleluya. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Wananiwe kubabarira umuntu waguhemukiye, ariko uzashobozwe byose na Kristo uguha imbaraga. Saba imbaraga z'Imana, wizere ko Yesu azabigushoboza. La kola grise lebene santora vagre. Wahize umuhigo ntiwabasha kuwusohoza, ariko usenge Imana umenye ko Yesu Kristo abasha kugushoboza kubikora neza. Haleluya. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Langosi ya mandola vayagre. Emer kondre lebeneska. Pascola viegrene mandola baya. Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Lamosa rive grene mandola baya. Ni umujyanama mwiza. Nakosi regrene mandola baya. Ni umugisha inama. Uzabona ibyiza. Nakugira inama, bizagenda neza. Haloka siregre. Yesu azesha icyubahiro, Yesu azakora imirimo, Yesu azakora ibitangaza kubw'urukundo rwe rwinshi. Haleluya! Nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga, niko Pawulo yavuze. Nawe Yesu agushoboze gukora ibyiza, agushoboze gukora imirimo myiza, agushoboze guca mu bigeragezo no mu ntambara uri guhura nazo. Haleluya! Wige kunyurwa mu gihe ibintu byabuze, unyurwe no mu gihe ibintu byabonetse. Niko abantu b'Imana babaho. Ntabwo tuzahora mu byiza gusa, ntabwo tuzahora mu mahoro gusa. Hari n'igihe biba ngombwa yuko duhura n'izindi ntambara, n'ibindi bintu bitandukanye bitari byiza. Ariko nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Urakoze Yesu Kristo kubw'ubuntu bwawe udahwema kutugirira, kubw'amahoro yawe atangaje makola bride mandola basayine aboneka ku buzima bwacu. Amahoro yawe ni meza cyane, amahoro yawe ni meza Papa, amahoro yawe ni meza Yesu. Uri mwiza cyane, ushobora byose, ntakibasha kurogoya umugambi wawe. Uri mwiza cyane, ushobora byose, ntakibasha kurogoya umugambi wawe Papa. Ko wari uri kera n'umunsi ni kuri, ntabwo uhinduka na gatoya, n'igihe cyo guhinduka urera. Ntabwo uhinduka na gatoya, ntabwo ugira n'igice cyo guhinduka, urera cyane, uri uwo kwizerwa Yesu. Urera cyane, uri uwo kwizerwa Papa. Uri inshuti nyanshuti itabura guseruka mu byago no mu makuba. Uri Uwiteka, niryo zina ryawe. Icyubahiro cyawe ntabwo uzagiha umwana muntu. Haleluya, haleluya. Uri inshuti nziza itabura guseruka mu byago no mu makuba. Uri Imana nyamana, uri Imana iriho, uri Imana izahoraho iteka ryose. Muri wowe harimo byose, muri wowe harimo byose, muri wowe harimo imbaraga, muri wowe harimo gukomera, muri wowe, muri wowe, muri wowe, muri wowe, muri wowe harimo byose. Utanga amahoro, utanga umunezero, utanga amahoro, utanga ibyishimo, utanga amahoro, utanga ibyishimo Papa. Haleluya, haleluya, haleluya. Duhe imbaraga Papa, dushoboze gukora ibyiza, dushoboze gukora ibyiza, dushoboze gukora ibishimwa nawe, dushoboze gukora imirimo myiza, dushoboze kugendera muri wowe, dushoboze kugendera mu bushake bwawe, dushoboze kugendera Mana Data wa twese mu ijuru, mu mbaraga za mukiranuka kwa Yesu. Hari imbaraga, hari imbaraga zidasanzwe, hari imbaraga zidasanzwe, hari imbaraga zidasanzwe ziva muri Yesu Kristo. Oh Data wera, reka dusobanukirwe Nyagasani Imana ko ari uduha imbaraga muri byose, ko ari udushoboza gukora Nyagasani Imana ibyo twakwifuza byose gukora. Amahoro yawe muri twebwe Data wera, twirirwe neza nawe, tubone ubutabazi bwawe, tubone imbaraga za gukiranuka kwawe, tubone Nyagasani Imana ibyiza bituruka kuri wowe, tubone amahoro aturuka kuri Nyagasani Imana, twishimirwe nawe dufashwe nawe. Gira neza kwa Imana ibe kuri twebwe Data wera, unezeze imitima yacu kandi udufashe muri byose, duturije imbere yawe Mana yawe, ntabwo ari twebwe, ahubwo izina ryawe rikomeye n'ibara ryawe rihabwe icyubahiro, mu izina rya Yesu Kristo, amen.